ubuzima bw'iki gihe burangwa n'umuvuduko mwinshi w'iterambere, kugirira abantu dukunda umunezero bishobora kugabanuka kubera ibibazo bya buri munsi byo muri ubu buzima. Nyamara kunezerwa mu mibanire yacu bishobora kongera ireme ry'umubano, bikabyara isano ikomeye cyane n'imibereho y'ubuzima bwiza ku mutima. Ndabasuje kandi mpaye ikaze mu kiganiro Ruganze, mukurikirana hano kuri M250 TV. Muri iki kiganiro tugiye gusesengura akamaro ko kunezerwa ndetse no kunyurwa, aribyo twakwita gratitude, mu mibanire y'abakundana. Tunarebere hamwe n'uburyo bwiza bwo kubiteza imbere, hamwe n'ingaruka nziza zishobora kuva ku kunezererwa ndetse no kunyurwa, hamwe no kwishimira umubano. Jyawa kusangirije kandi ugiye kubibagizaho, ndi Muhire psychologist, mbaye ikaze muri iki kiganiro. Hari akamaro ko kwishimira ndetse no kunyurwa mu mubano wawe. Kongera isano y'imibereho y'umutima ni akamaro ka mbere gaturuka mu kunyurwa no kwishimira umubano wawe. Kwishima ndetse no kunyurwa mu mubano ni intwaro ikomeye cyane yo gukomeza isano y'umutima hagati y'abashakanye cyangwa se nyine bari mu mubano. Iyo twishimiye ibyo abakunzi bacu bakora, uburanga bwabo bwihariye ndetse n'uburyo badutera inkunga, birushaho cyane gushyiraho urufatiro rukomeye cyane rw'isano y'urukundo tuba dufitanye. Akandi kamaro ni uguteza imbere itumanaho. Kumva wishimiye mugenzi wawe bituma habaho itumanaho ryiza no kwishima mu mubano. Ibingibi bituma buri wese yumva akundwa cyangwa se nyine akunzwe kandi ashyigikiwe. Bikorohera rero impande zombi gukemura amakimbirane ndetse no kubahana. Akandi kamaro ni ugukomera mu bibazo. Gushyira ishimwe imbere bifasha cyane abakundana guhangana neza n'ibibazo. Bigaragaza uko umuntu ashobora kwita ku bisubizo aho guheranwa n'ibibazo, bigateza imbere icyizere ku ntego basangiye ndetse n'ubuzima bwabo bw'ejo hazaza. Ukimara kumva akamaro kabyo, ushobora kuba wibajije ute se ni gute ibi ngibi umuntu yabigeraho. Hari uburyo bwo guteza imbere kwishimira ndetse no kunyurwa mu mubano urimo, gratitude. Uburyo bwa mbere ni ukwerekana ko wishimye ndetse unyuzwe mu mubano wawe buri munsi. Fata akanya buri munsi ushimire mugenzi wawe ibyo yakoze ndetse n'ibindi ibyo ari byo byose bimwerekeyeho, kabone n'uko byaba ari ibintu byoroheje. Kwerekana ishimwe ku bikorwa by'urukundo n'ubufasha yatanze bifasha cyane mu gukomeza imibanire ndetse no guha agaciro ibikorwa byiza. Ikindi kintu cyo gukora ni ukubika igitabo cy'ibyiza wishimira mu mubano wawe. Mwembi mukore igitabo cy'ibyiza mwishimira muhuriyeho, aho buri wese yandikamo ibyo washimira mugenzi we cyangwa se nyine ibihe byiza muhuriyeho mwembi. Ubu buryo bufasha mu gutekereza ndetse no guha agaciro ibihe byiza umubano wanyu, mbese bya bindi mugenda mucamo bya buri munsi. Ikindi kintu cyo gukora ni ukwizihiza intambwe mwateye n'uko byagenze. Izi ntambwe mwateye hamwe ndetse n'ibyagezweho byose, byaba bito cyangwa binini, kwizihiza ibyo mwagezeho bifungura amayira yo kugaragaza ishimwe ndetse no gushyira imbere ubufatanye hagati yanyu. Ikindi kintu cy'ingenzi ni ukwigira hamwe imyitwarire yo kwibanda ku byiza. Musangizanye imyitozo yo kubaho mu bwitonzi mu buzima bwanyu bwa buri munsi nk'abakundana, mu buryo bufasha guha agaciro ibihe biriho n'uburyo mwishimira kuba kumwe mwembi. Ikindi kintu cy'ingenzi ni ugushyigikirana mu iterambere. Mushyigikirane mu bikorwa byo kwiteza imbere ndetse no kugera ku nzozi zayo. Gira ishimwe wishimira nko ku byo mugenzi wawe agerageza kwivugurura cyangwa se gutera imbere cyangwa se nyine gushyira mu ngiro impano ze, kandi nyine umushyigikire muri urwo rugendo. Ndimo gana ku musozo w'iki kiganiro. Gushyira ishimwe imbere mu mubano ni igikorwa gihindura byinshi mu buzima bwanyu, kikongera isano y'umutima, itumanaho ndetse n'ibyishimo muri rusange hagati yanyu. Iyo mugize ishimwe ishingiro y'umubano wanyu, wamushyizeho urufatiro rwo kubahana, kwiyumvanamo ndetse no guhererekanya urukundo mu buryo bwihuse. Mwemere urugendo rwo kugira ibyo mwishimira mu mubano wanyu, maze mwirebere uko bibafasha kubaka umubano uhamye kandi ukungahaye cyane ku rukundo n'imibereho myiza. Mwibuke ko
ishimwe atari ukuvuga ngo urakoze gusa, ahubwo ni ukwishimira mugenzi wawe ndetse no kubaka umubano urangwa n'urukundo, inkunga ndetse n'umutima wishimiye. Iki ni ikiganiro Ruganze kibategura kandi nkandakibagezaho. Ndi Muhire Psychologist. Niba wagikunze kura like, ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo ibyo dushyizeho ujye uhita ubibona tukibishyiraho, hanyuma udufashe no gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Bibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere mu by'imibanire n'agasenyera ubuzima bwo mu mutwe. Waba ukeneye kugira uwo muvugana, watwandikira cyangwa se ukaduhamagara unyuze kuri adresse tuba twatanze, ubundi tuzagufasha. Naho utamukira ikiganiro, ciao ciao.